kandi yujuje ibisabwa. Habayeho imbogamizi mu kubaka iyi kiliziya zishingiye ahanini ku bushobozi buke ndetse no ku cyorezo cya COVID-19 nacyo cyakomye mu nkokora imirimo yo kubaka, dore ko abakristo bari baratatanye badashobora guhura abandi nabo, imirimo yarahagaze ku buryo batashoboraga kubona imisanzu no kwitanga uko bikwiye. Mu myaka icumi rero iyi kiliziya yacu ya Santa Maria by'Imana imaze yubakwa, hagaragaye ubwitange bukomeye bw'abapadiri, abagize komite ishinzwe inyubako, abakristu ba by'Imana aho bari hose, ku buryo bagize uruhare mu kubaka iyi kiliziya. Byanabaye akanya keza ko kubaka ubumwe bwa paruwasi. Kuri ubu iyi ngoro twicayemo twatashye uyu munsi iri mu gaciro k'amafaranga miliyoni 381,000,000 n'ibihumbi 831, ikaba ifite ubushobozi bwo kwakira abakristu 2,500 bicaye neza. Iyi kiliziya nshya yahawe umugisha kandi yegurirwa Nyagasani na Musenyeri Simaragid Mbonyintege, mushumba wa Kabgayi, hari muri 2021. Cyari igihe cyo muri COVID, abakristu bose ntago babashije kuboneka kubera ko twicaraga mu ntera ya metero, murabyibuka, kugira ngo habeho gukumira icyorezo cya coronavirus. Uwo mubare muto w'abakristu bari bahari ihabwa umugisha niwo watumye dutekereza kuzafata undi munsi w'umwihariko kugira ngo abakristu bose bagiye bagira uruhare mu bihe bitandukanye mu bikorwa bitandukanye kandi bishimire icyarimwe hamwe imirimo bafatanyije mu iyubakwa rya kiliziya. Iyi ngoro ibereye Nyagasani twatashye uyu munsi ni urugero rwiza rw'uko icyiza umuntu yiyemeje akigeraho. Ni n'urugero rwiza kandi kuba Kristu ari ingenzi mu gushyira hamwe. Kuzuza iyi kiliziya ya Santa Maria mu gihe cy'imyaka icumi, navuga ko bisize bibibye mu mitima ya benshi umuco mwiza wo kureba kure, kutarambirwa no kwiyemeza. Kandi ariko si gusa, kuko burya isuku igira isoko, banyakubahwa abayobozi b'igihugu cyacu badukangurira kwaguka mu bikorwa, kwaguka mu bitekerereze kugira ngo turebe kure. Aha ariko ntago twakwirengagiza ko iterambere ryiza kandi rifite umugisha ari ririmo kubaha Imana. Imana yakoresheje abakristu nabo barayikundira, baritanga, none umusaruro w'uyu munsi uteye ubwuzu nk'uko bitugaragarira twese. Aha ngaha nagira ngo nanone ntaza kwibagirwa, hari imiryango mu buryo butandukanye yijihije cyangwa yizihiza yubire y'imyaka 25, 50 na 75, ari abayimaze bashyingiranwe, bavutse cyangwa ku zindi mpamvu. Abo bose mu izina ry'abakristu, mu izina ryacu twese, tubifurije kuza kugira yubire nziza. Turashimira kandi, murakoze kumfasha kubashimira abijihije yubire. Turashimira kandi abepiskopi, abasaserdoti, abihaye Imana bose n'abarayiki. Turashimira abogezabutumwa bahozeho, abariho ubu mu bwitange bagize kugeza ubu, harimo ababikira, abafurere mu miryango yose by'Imana icumbikiye, hamwe n'abapadiri banyuze hano. Turashimira komite ya by'Imana Muhanga na Kigali, abanyabyimana
ku nzego zose aho bari hirya no hino mu gihugu no hanze yacyo. Ntago twakwibagirwa ndetse n'inshuti za by'Imana. Turashimira nanone tubikuye ku mutima abo mu yandi matorero n'amadini bagiye batanga inkunga yabo. Abandi tukaba tunari kumwe muri ibi birori by'uyu munsi. By'umwihariko turashimira uwari padiri mukuru wa paruwasi ya Kacyiru wa Mungu Martine na bagenzi be uburyo bagiye badufasha kubona sare twakoreragamo inama mu myaka yabanje kugeza ndetse no muri iyi minsi. Gusa aho paruwasi yimukiye hari muri 2020 twabonye abandi bagira neza, ariko tubikuye ku mutima turashimira iriya paruwasi n'uwari umuyobozi wayo. Yabikoranaga umutima mwiza, tumusabiye umugisha. Turashimira kandi Padiri Simoni Ruvuzandekwe umuyobozi wa Hotel Saint Famille, nabo bakorana bose urugwiro n'ubwuzu n'ibyicaro byiza bagiye batugenera kuva mu ntango z'uyu mwaka kugeza ndetse n'ejo hashize. Hari abavandimwe bari bagikorerayo kugira ngo banoze neza umunsi w'uyu munsi. Dushimiye abantu bose tutabashije kuvuga hano muri aka kanya. Bumve kubashima kwacu. Nyakubahwa nyiricyubahiro mushyitsi mukuru, banyacyubahiro mu nzego zitandukanye, twashimira abantu benshi batandukanye, ariko mu nkundire dushimire ahagaragara, hanyuma abo tuza gushimira ndatekereza ko buri wese aza kugira uko yiyumva muri ayo mashimwe. Hari benshi bagize uruhare twese, ariko muri uyu mwanya nagira ngo dusabe nyiricyubahiro Musenyeri Baritazari Ntivuguruzwa adufashe yigire hino ahagana imbere ya ritari, adufashe gushyikiriza amashimwe abantu bose, abakristu bose, ibyiciro byose, tukaba tugiye guhagararirwa nabo ngiye kubabwira muri aka kanya. Nyiricyubahiro Musenyeri, turabategereje. Ndagira ngo kandi nsabe impano twateguye abazifite bigire hino kugira ngo icyarimwe uko baza bazifite ndetse n'abaza kuzihabwa baduhagarariye twese ku mwanya wa mbere n'umuryango wa nyakubahwa Paul Kagame. Nyakubahwa Paul Kagame, perezida w'igihugu cyacu cy'u Rwanda, umuryango we ni umuryango w'abakristu ba paruwasi by'Imana, bakaba baradushyigikiye mu buryo butandukanye, bikaba byatugejeje ku byishimo by'uyu munsi. Twamugeneye rero impano, nkaba nagira ngo umuryango we muri aka kanya uhagararirwe na nyakubahwa guverineri w'intara y'Amajyepfo, azadushyikiririza ubwo butumwa umubyeyi wacu. Ni umutako mwiza cyane w'ibwami, dukurikije
uko twawutoranyije kandi mu mabara meza amabara y'ibwami. Ubugira kabiri kandi twagira ngo nyiricyubahiro Musenyeri Mbonyintege nawe yigire hino bamudufashirize ku mpano abakristu twagennye kubera ibikorwa byo kubaka iyi ngoro ya Nyagasani, kandi akaba yarakomeje gutekereza ibikorwa byatuma ibikorwa hano byose byaragenze neza. Impano yacu rero barayimushyikirije kandi barakoze, turamushimira byimazeyo. Indi mpano abakristu twayigeneye Honorable Dr. Monique Nsanzabaganwa, mu byubahiro bye yigire hino adukundire yakira impano nk'abakristu twagennye. Ni impano buri wese agomba kwiyumvamo ku mpamvu zitandukanye mu ruhare twese twagize. Agaseke keza cyane kagaragaza amabara y'ubufatanye, kandi ubufatanye bugikomeza. Ubwo bufatanye bugikomeza ahagarariye benshi ba honorable batandukanye n'abayobozi mu nzego zitandukanye z'umutekano n'iz'inzego bwite za leta. Muri aka kanya kandi Engineer Straton, Engineer Architect Straton Uwizeyimana adukundire nawe yigire hino. Aha hantu abyumva kandi uko yabitekereje bigere ku cyifuzo cye no ku gitekerezo cye nk'uko abyiyumvira. Turamushimiye rero. Nyakubahwa Honorable Etienne Niyonzima nawe adukundire aboneke hafi, hanyuma tumubwire ko tumushimiye ahagarariye benshi nawe. Nawe ni umutako afite ugaragaza ijisho rireba kure, burya ngo atagira mukuru arumba arindaro. Ukureba kure kwe, ibyo byose turabizirikana, kandi kureba kwe kure guhagarariye benshi bari hano. Nkaba nagira ngo dushimire nyiricyubahiro Musenyeri Baritazare udufashije, mumfashe tumushimire. Abamaze guhabwa impano bose n'abo baduhagarariye turi benshi mu byiciro bitandukanye, mu izina ry'abakristu nagira ngo mbabwire ko twanyuzwe kandi turacyanyurwa kandi turanyurwa. Bakoze byinshi kandi ntabwo turi intashima, twishimira muri Nyagasani ariko tugashimana hagati yacu. Nshoje mbifuriza umunsi mwiza, ukomeze utubere umunsi w'ibyishimo bisendereye, harakabaho amahoro, harakabaho ubufatanye n'urukundo mu bantu. Bikira Mariya Mutagatifu adusabire. Kristo Yesu akuzwe.